Mukuri ibiri kubera muri Ukraine n'udukino dutandukanye bari kudukina tutabasha kumva. Mbere na mbere nimubanze murebe uko bari gukiranya politike y'imbere mu gihugu. Nimubanze murebe itsinda ry'abategetsi bakikije perezida wa Ukraine. Bubatse urunana rukomeye rw'ubutegetsi bw'ubwironde. Ubu noneho Zelensky arumva bidahagije kubangamira ubutegetsi bwa gisirikare, ahubwo ntageze no gutegeka ububanyi n'amahanga uko abishaka. Niba udashaka kwemeranya nabo ku myanzuro bafashe, icyo gihe uba ugomba kwirukanwa. Nimubanze murebe ibyabaye ubwashize ubwo birukanaga umugaba w'ingabo. Icyo gihe yaravuze ko intambara igeze aho batakishoboye. Akimara kuvuga gutyo mu cyumweru kimwe bahise ko bamusimbuza. Erega ikibazo dufite hano nuko nta muntu n'umwe ushobora kwicaza Zelensky mubaze icyo ari kungukira muri iyi ntambara. Zelensky ubwe niwe witangarije ko ubutegetsi bwa Ukraine aho bugeze butagikeneye ubugeni bw'amategeko na demokarasi. Abagize Inteko Ishinga Amategeko mwibuke ko bagombaga gutorwa umwaka ushize, ariko ntiyabaye. Amatora y'umukuru w'igihugu yarateganijwe muri uyu mwaka, ariko yagejwe imbere. Ubirebye neza uhita ubona ko Zelensky n'itsinda rye baracyishakira gukomeza kugenzura buri kimwe cyose muri Ukraine. Перше треба більше взаємодії між Ibirenze kuri ibi bizaba ari ingenzi cyane kuri Ukraine. Inzego za leta zigomba gushyirwa ku murongo mu buryo twizera neza ko abayobozi bariho muri Ukraine batugeza ku musaruro twese tuba tubitezeho. Ibi bigomba kurangizwa no kubaka tukadanangira inzego zubakiyeho ibyemezo byose bya guverinoma icyarimwe n'ibyifuzo by'abaturage. Nanone kandi ubushishozi bwakozwe mu kubaka no gukomeza urwego rw'ububanyi n'amahanga ndetse no kuboneza politiki z'imbere mu gihugu. Foreign and domestic policy. Тише залучати інвестиції партнерів. Wavuga ngo Zelensky ari kwicukurira imva muri no minsi, niko nabyita cyangwa ari kwirasa mu maguru. Yego. Turamubona yirukana abari mu gisirikare bariki, ububanyi n'amahanga buriki, mu ngufu abariki ari kubirukana, ariko ni mu gihe ari kugabwaho ibitero byo mu kirere ku rwego rukomeye. Ni mu gihe ibitero biri kwibasira by'umwihariko inganda, ingomero z'amashanyarazi, mu gihe benda kwinjira mu bihe by'ubukonje, mu gihe ibitero by'Uburusiya nabyo na drone zitoroshye, kandi uva ko drone minister nawe ari kumwirukana, Zelensky ntabwo ashobora kwisanga mu bihe bimugoye by'umwihariko ku rugamba n'intambara arimo. Uyu urebye mu bantu bakomeye yatangiranye. Yego. Asigaranye umugabo witwa Andrei Yermak. Niwe usa nkaho ari we bwonko bwe uyoboye ibiro bye, umugira inama mu bintu byinshi byiza n'ibibi. Ari nawe bari gutekereza ko gashobora gusimbuzwa Kuleba. Ntabwo byabura, kuko ni umuntu w'inshuti na Zelensky cyane, niwe umutekerereza cyane. Yego. Zelensky kurira rero namarira ni ukuba crying baby cyangwa se wa muntu uhorarizwa n'ubusa. Mbese Zelensky ararira ngo igihugu cya ICC nticyafashe Putine. Katarize Putine yagiye muri Korea ya ruguru. Katarize Putine yagiye muri Vietnam. Katarize yagiye muri Arabia Saudite. Katarize yagiye muri Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu. Katarize yaje muri Ukraine ko kuva izo mpapuro zajyaho Putine aje muri Ukraine kabiri. Katarize yagiye mu Bushinwa. Muri Ukraine kandi ari naho barwana. Ntabwo uzi se ko Putin ahubwo izo mpapuro zashyizweho none bugakesha ajya muri Ukraine? Ahubwo twahita tuvuga ngo ko atamwifatiye yaje iwe. Yagiye ingabo z'Uburusiya zigenzura mugani Zelensky kuki atamwifatiye yaje iwe. Ko Putin yamusuye kabiri muri ino ntambara nubwo bataganiriye ajya aho Uburusiya bwigaruriye. Biriya icya kabiri ntakwiriye kurizwa n'ibireba ICC, kuko ntabwo Ukraine ari umunyamuryango wa ICC. Rusiya. Ukuntu nkuzi na ukundi inyubako ikeye y'amabengeza, inzu ikoreye finisaje neza, nuriya nawe nuko uzi kubona inzu nziza iteye irangi ryiza kandi ryavanzwe n'abantu babyigiye koko. Uzi gusanga ibikoresho usanganywe mu nzu bijyanye n'amabara n'imitako kimwe n'amarangi washyize mu nzu, rwose ibintu ari mahwi. Oh, nari nibagiye kukubwira ahubwo ukuntu icyitwa imidite cyazengereje ba nyiramazu, itesha umutwe yokanyagwa. Hari abantu benshi bakora ibi bintu, ariko nta warusha Trust Wall Painter. Plafond, TV wall stands, design ku nkuta zo mu cyumba, muri salo no hanze ku nyubako, kubaka za studio n'ibya partitioning. Hamagara aba bantu Trust Wall Paint 079
2023 54 21. Uretse ko wanabasanga mu nyubako ya TCB hafi ya Centenary House rwagati mu mujyi wa Kigali. Aha ngaha ni wabo w'ubugeni ni karibu. Says it will change. Tubahaye ikazi kandi tubashimiye uyu mwanya mufashe kugira ngo tuganire ku murongo wa telefone turi kumwe na Yves Nkuye mu ruge. Ni umusesenguzi cyangwa n'umunyamakuru ukunze kumenya ibibera mu ntambara ihanganishije Abarusiya na Ukraine ari no tugira ngo adufashemo. Tutinjiye mu ntambara cyane ahubwo tukareba mu mitegekere ndetse no kubaka inzego za Ukraine. Uyu munsi twabonye abaministri bagera hafi muri barindwi bandika amabaruwa y'urukurikirane bandikira ubutegetsi bwa Ukraine bavuga ko babaye bavuye muri guverinoma ariko bikaba bikozwe mu gihe n'ubundi hari hari guteganywa amavugurura ya cabinet. Bamwe barafata ibi ngibi rero nk'ibishobora guca intege inzego no gukomera kwa Ukraine mu gihe igihugu kiri mu ntambara ariko nige tugira ngo Iva dufashe. Iva Nkuye mu rugye wiriwe wiriwe neza Jonathan amahoro n'abakurikiye ronga na siyasa. Yego na amahoro mm. Ive uyu munsi ubwegure bw'abaministri bwatangiriye cyane kuri ministri w'ububanyi n'amahanga Dmytro Kuleba. Uyu nguyu akaba yarabaye inkingi ya mwamba mu kwimakaza no kwamamaza amatwara ya Ukraine haba mu bihugu by'amahanga no ku mbuga nkoranyambaga mu nama n'ahandi mu gihe Ukraine yari iri mu ntambara. Ministri w'ububanyi n'amahanga Dmytro Kuleba nyuma yo kwegura kwe hakaba hahise hakurikiraho uwitwa Denis Mariuszka ni ministri w'inganda, Alexandre Kamishina ministri ushinzwe kurengera ibidukikije n'imitungo kamere ndetse na Ruslan Strelets ministri w'intebe wungirije ushinzwe umubano wa Ukraine n'ibihugu bigize ubumwe bw'Iburayi n'ibikora ku nyanja Atlantika harimo Olga Stefanishina ndetse na ministri w'intebe ushinzwe wungirije ushinzwe kwibuza kw'akarere Irina Vereshchuk bakaba beguye nyuma noneho Zelensky nawe ahita yeguza ahubwo noneho witwa Rostislav Shurma wari umuyobozi wungirije ushinzwe ibiro bye harimo nabandi ariko harimo iki niki kiri kuba gitumye abaministre begurira rimwe kabone nubwo niyo rishafo yendaga kubaho. Wongera usubire mu mazina umaze kumbwira yose. Yego urasanga harimo amazina atatu afite ahahurira n'ububanyi n'amahanga. Yego harimo ministri w'ububanyi n'amahanga Dmytro Kuleba. Yego harimo ministri w'intebe wungirije ushinzwe umuryango w'ubumwe bw'Uburayi. Yego harimo nushinzwe kwihuza kwa karere. Yego mereye kuri abo bisobanuye ugutsindwa kwa diplomasi ya Ukraine. Yego watangiye ubivuga neza ngo Dmytro Kuleba yafashije Ukraine gukwirakwiza amatwara yayo no gusobanurira amahanga impamvu y'intambara naho bahagaze. Mm-hmm. Yarakoze pe yakoze ingendo nk'izi ntumwa Pawulo nyuma yuko yemeye kuyoboka ubutware bwa Yesu yari yararwanyije by'igihe kirekire. Yego uyu mugabo yaragiye naha mu Rwanda hatuvugira yarahaje sinzi imvu byibuka. Yego ndabyibuka ku butegetsi bwe nibwo Ukraine yemeye cyangwa yashatse cyane gufungura ambasade mu Rwanda nabyemererwa. Yego ntabwo ibyo byari byarabaye ibyo biri mu bintu twazaganira by'igihe byihariye icyo Ukraine igamije muri Afrika cyangwa se cy'abanyaburayi uyu munsi bagamije muri Afrika aho bari gukingurira imiryango ibihugu birimo Ukraine na Denmark bitandukanye n'uko byahoze mu myaka ya mbere. Yego uyu mugabo uretse ibyo byo kugenda atsura ububanyi n'amahanga aho Ukraine itahoranye ubushuti nabo mu buryo bunini ntanze urugero rw'u Rwanda kugira ngo abantu babyumve neza. Mm-hmm. Ndetse byasaga no gutanguranwa kuko ubwo yasaga mu Rwanda ariko ububanyi n'amahanga w'u Rusiya Lavrov yasaga i Burundi hari uburyo ibi bihugu bimeze nk'ibishaka kugabana Afurika. Yego mu gihe n'umugabo navuga ngo wari umaze imyaka ine gusa kuri poste. Yego ariko kuva intambara ya Ukraine itangiye uze kumarira neza aje muri Afurika inshuro zigera kuri enye. Yego burya ntabwo ari ibintu bisanzwe kubona ministri w'igihugu cy'Inyaburayi aza muri Afurika inshuro zigera kuri enye agasura ibihugu birenga 12. Yego muri ka gasuzuguro kabo mu burengerazuba bw'isi baryoherwa bwo no kubwira abaperezida bose ba Afurika bati mufunge ibiro muze hano tubabwire. Yego cyangwa nimba bo bakeneye ari ba ministri banyina amahanga bakabwira ati ariko mwaza tukababwira. Yego ariko we yarashize inshuro zose. Mhm ako ni akazi yakoraga
yego kwizina rya Ukraine cyangwa se ubutegetsi bwa Zelensky yego yaranazengurutse ariko ubwo icyo nakubwiraga ibyo byose ntabwo byatanze umusaruro cyane nibwo hamwe imbasizi zarafunguwe yego ariko asoje ubutegetsi bwe igihugu cya Ukraine uyu munsi gishinjwa kugira uruhare mu bitero by'abatuarege bivuganye ingabo za Mali na Wagner yego uyu munsi ibihugu nka Burkina Faso Mali na Niger irariga Ukraine gushyigikira imitwe y'iterabwoba yego ni ikintu kitari cyiza ku gihugu kirega kurenganywa uyu munsi kikaba cyo kiri gushyigikira iterabwoba navuga ngo byo byishwe na ambasaderi wabo muri Senegal ndetse n'umwe mu bakuriye utasi wabo bapostinze ubutumwa bwerekana ko Ukraine rwose ibiri inyuma yego byo byahise bivangira diplomasi y'uyu mugabo ibihugu bya Afrika byinshi birabarakarira ariko nanone mu byishe ibyo harimo ko ibihugu byinshi bimaze igihe bidakariye Amerika ibashyigikiye n'Ubufaransa ndetse bikaba biri kugenda bimwana n'Uburusiya ibyo bigatuma diplomasiya bihinduka sterile muri Afrika yego dusubiye iwabo by'umwihariko nkagenda nuka nzitukamo nkuru Dimitri Kuleba wari minisitiri w'ububanyi n'amahanga ubwo abari bamwungirije abo bandi babiri nakubwiye bajyanye ntabwo nza kubavugaho cyane yego yakoze ingendo azenguruka ibihugu hafi ya byose nahereye muri Afrika ariko yagiye no muri bya bihugu bikomeye kandi bitari inshuti za Ukraine ukurikije uko bibanye n'Uburusiya yego yasuye Ubushinwa yasuye Ubuhinde yasuye buri gihugu gishoboka kuba cyagira uko cyakumvisha Uburusiya yego icyamugenzaga hanini kwari ukumvisha ibyo Zelensky yise 10 peace points formula ni ingingo icumi yaremye muri 2022 nyuma yo kwivana mu biganiro n'Uburusiya yego azifata nk'izashingirwaho mu gusoza iyi ntambara yego izo ngingo nyuma yo kubwiriza ibihugu byinshi kuzishyigikira no kuzumva akajya mu Buhinde akajya mu Bushinwa akajya muri Arabia Saudite akajya muri Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu akazenguruka muri babambari b'Uburusiya byari byitezwe ko ku itariki 15 z'ukwezi kwa gatandatu abo bose uteranyije bikaba ibihugu n'imiryango 160 bahurira mu Busuwisi kuganira kuri izo kugira ngo bazihereho bemeza inzira ya nyuma yo kurangiza intambara yego ntabwo ibihugu byitabiriye uko byari bikwiriye n'ibyitabiriye byasuzuguye Ukraine bikomeye buriya nama nubwo yabereye mu Busuwisi yari ya Ukraine yego ntabwo yabereye muri Ukraine ku mpamvu z'umutekano simply no ku mpamvu za neutrality yari ikenewe yego mu bihugu n'imiryango 186 gusa nibo batoye bemera ibyaganiriwaho ikigero cya kimwe cya kabiri burya niyo yaba ari amatora biba byanze yego ariko ibyo ubwabyo ntibihagije kuko absence yari remarkable cyane yego Leta Zunze Ubumwe za Amerika ntabwo zigeze zitabira perezida yumvuze ngo zitabira perezida ntiyaje ntabwo nibagiwe ko minisitiri w'ububanyi n'amahanga Antony Blinken yaje ntabwo nirengagije ko umujyanama wa perezida mu by'umutekano Jake Sullivan yaje ariko perezida il était censé yo kuhaba ntiyaje minisitiri w'intebe w'Ubuhinde unayoboye igihugu ntabwo Narendra Modi ntabwo yaje yego perezida w'Ubushinwa Xi Jinping ntabwo yaje perezida w'igihugu nka Brazil kirebwa cyane n'iyi nama Lula da Silva ntabwo yaje yego umwami wa Arabia Saudite ntabwo yaje ndavuga ubwo ba bantu bafite ijambo ku Burusiya Putin we ntiyari yatumiwe nawe ntiyaje yego abantu bafatika bagira ijambo kuri intambara bitabiriye ni perezida w'Ubufaransa Emmanuel Macron na minisitiri w'intebe wa Canada Justin Trudeau abandi ntabwo babonetse yego yabaye failure ya mbere ikomeye ndetse yerekanye ko umusaruro mu buryo bwa buri diplomatique w'uyu mugabo utigeze ubonwa yego byaranze nyuma yuko byanze Zelensky yumvishijwe n'abarimo minisitiri w'intebe wa Hongiriya Viktor Orban ko nta biganiro bishoboka cyangwa se byatanga umusaruro igihe cyose Uburusiya butarimo yego Zelensky yitabiriye inama ya OTAN bizihiza isabukuru y'imyaka 75 hagati ya tariki 9 na 11 z'ukwezi kwa karindwi
muri leta zunze ubumwe za Amerika avuga ko yifuza ko inama isoza intambara yaba nibura mbere y'ukwezi kwa 11 muri Amerika. Yego. Ibyo yabivugaga nk'umuntu ushaka ko amatora ya Amerika azaba baramaze kumenya icyerekezo gishya. Yego. Ibyo nabyo birasaba ububanyi n'amahanga kugira ngo abantu bashyigikire iyo koze. Yego. Ibyagiye biba mu banyi n'amahanga ntabwo byigeze bifuriza uyu mugabo. Ibyago rero bishyira akadomo ku muhate n'umugoko wa uyu mugabo wa minisitiri w'ububanyi n'amahanga wa Ukraine Dmitry Kuleba. Yego. Bikomerezwa n'uko Zelensky ari umuntu wagiye atishimira abantu bamuvuguruza n'abamubwira ibitagenda muri intambara. Yeah. Hari ibyo batumvikanagaho birimo kugaba ibitero kuri Kursk, hari ibyo batumvikanagaho birimo kwinjira muri ICC kwa Ukraine, hari byinshi. Yeah. Uyu mugabo kwegura ibaruwa yinda na ifite n'ubishaka ndayiguha. Ariko ntabwo yeguye byo kwegura yarabisagiye kwirukanwa ya rumwe mu bagomba kwirukanwa. Ukavuga ngo Zelensky ubanye n'amahanga bwose yarabuhanaguye. Yego. Araza guhindura. Ndetse yari yabitangaje ko impinduka zigera hose ngo bagiye kugera mu bihe bigoye by'umwihariko bahereye muri winter mu kwezi kwa 10. Icyo gihe Uburusiya nibwo buba buri kugaba ibitero bikomeye cyane. Rero aravuga ngo akeneye abantu bari strong kandi bafite ingufu n'impinduka ngo zikomeza zigera no mu biro bishya. Ibyo yabitangajemo mu biro bishya bataratangira kwegura. Yego. Wajya kureba rero uwo mugabo ni umwe mu bakomeye wavuga bari remarkable bagiye. Yego. Hari abandi utaza kumenya amazina yabo by'aka kanya ariko bari bafite inshingano zikomeye. Yego. Aho wicaye nimba ufite ka internet kawe kanda muri Google rwose wandikemo ngo drone minister of Ukraine. Yego. Numwe muri abo birukanwe boze witangwa ni ministry ngo uwo wise uwinganda uwo wise uwinganda ya ministry yakorera kuri inganda za gisirikare mu gisirikare hagiye babiri uwo bita drone uwo nguwo umutwarane n'uwo banyereka birukanye ejo witwa Volodymyr Kudrysky. Uyu nguyu baratwereka ko yarashinzwe inganda zitunganya ingufu zitunganya ibijyanye n'intwaro. Yego. Ndabatwarira hamwe. Yego. Kwanza uwo nguwo w'inganda zitunganya intwaro namukurikiye kuri Telegram ye aravuga yuko ukwegura kwe nta kibazo kirimo ko perezida yamusezeranyije kajye kumuha izindi nshingano. Yego. Kandi koko ibirebye ibyo yakoze muri iyi ntambara yatanze umusanzu. Yego. Uyu ruganda rero rwa drone we amakuru ngo haye nujya kuyareba uraza gusanga ntabwo ari ahantu henshi ari kubishatse babibona abantu batangiye kubyandika. Yego. Wasize umugore we n'umukobwa we azize igihanga afitanye n'Uburusiya. Yego. Yafashe umugore we amushakira pasiporo y'Uburusiya. Yego. Ndetse umugore we aba muri Crimea agace Uburusiya bwigaruriye muri 2014 na gace Ukraine ifata ko umunya Ukraine w'umuyobozi adakwiriye kukabamo nyine kubera ko nako Uburusiya cyangwa bwagatwaye nibwo bukagenzura. Yego. Umugore we amushakira pasiporo y'Uburusiya. Ejo bundi umukobwa we yagaragaye mu marushanwa yo koga afite ibendera ry'Uburusiya. Rero umuntu uyoboye drone maze iminsi ubona drone umusaruro wazo ku Burusiya wanga. Yego. Kandi niwe minisitiri n'igisirikare gishya baremye mu kwezi kwa gatatu uyu mwaka. Yego. Gishinzwe ibyitwa ngo ni unmanned weapons. Yego. Ni za ntwaro ziri zo mu kirere ariko zidafite abantu bazigendamo, nta kajugujugu zirimo, ntabwo harimo amavion de chasse n'izindi. Yego. Ubwo rero kuba umugore we yabaga muri Crimea cyangwa se ahantu higaruriwe n'Uburusiya akaba ari umuntu ufite pasiporo y'Uburusiya ndetse utembererayo kenshi byatumye yatangiye n'umukobwa ejo ndakaba yaragaragaye yogana ibendera ry'Uburusiya byatumye batekereza ko afite cross ties cyane n'Uburusiya ashobora kubagambanira Ukraine. Yego. Uwowe n'icyo azize n'icyo Zelensky amwirukaniye. Yego. Uwo nguwo wundi nabikubwiye undi ni uwa finance
hari nundi nibuka bamwe ntabwo mfite amakuru ahagije kuri bo abo nakubwira mfite amakuru ahagije nabo ngabo umwe babiri batatu bane yego ariko muri rusange ukabibonamo ikintu gikomeye iyi ntambara kuva yatangira Zelensky amaze gutakaza navuga ngo benshi mu batangiranye nawe yego uwari minisitiri w'ingabo intambara itangira ntabwo agihari yego uyu munsi hari Umelov yego wari umugaba w'ingabo intambara itangira General Valery Zaruzini uyu munsi badashwanye amujugunya kuba ambasaderi w'igihugu cye mu Bwongereza yego ntabwo ahari uyu munsi hari General Alexander Horisky yego wari ukuriye ubutasi aracyahari wenda bigarukaho mu buryo bwihariye wari ukuriye akanama k'igihugu k'umutekano yakuweho yego wari ukuriye abajepo ntiyavanyweho gusa yaranafunzwe nyuma y'uko hagaragaye abajepo babiri bashaka kwica Zelensky wese kandi ntugaseke mu makuru yego sibyo yego iyo urebye mu bantu bakomeye uyu mugabo yari afite asigaranye amazina abiri gusa utunirengagize n'uyu mugabo ejo wundi yirukanye wari ukuriye ingabo zirwanira mu kirere Lieutenant General Mikola Oreshchuk yego uyu urebye mu bantu bakomeye yatangiranye yego asigaranye umugabo witwa Andrei Yermak ni usa nkaho ari we bwonko bwe uyoboye ibiro bye umugira inama mu bintu byinshi byiza n'ibibi ari nawe bari gutekereza ko gashobora gusimbuzwa Kuleba ntabwo ntabwo byabura kuko ni umuntu w'inshuti na Zelensky cyane niwe umutekereza cyane yego undi ni Budanov ukuriye ubutasi rero uyu munsi abatavuga rumwe n'ubutegetsi bwe bakavuga ati the guy abantu bamushizeho noneho afite guverinoma ituzuye kandi ibyo birateza ibibazo igihugu yego uko agenda ashirwaho n'abantu bakomeye bafite influence barimo n'abasirikare niko risque zo guhirikwa no kwangwa ziyongera yego ni nako aba banyapolitike bandi bamufaho batuma rushaho kuba unpopular cyangwa se igikundiro kigabanyuka yego kandi ni gyakeneye support yego ibyo bikiyongeraho kubona bashebuje ndavuga leta zunze ubumwe za Amerika basa nkaho hari uburyo batakiri kumwuba uko bikwiye kuko hari ibyo basigaye batumamo uwo bahiritse ku butegetsi uwo bamusimbuje yego Petro Poroshenko kugira aho banamutuma ku rugamba kumotiva ingabo yego wavuga ngo Zelensky ari kwicukurira imva muri no minsi niko nabyita cyangwa ari kwirasa mu maguru yego turamubona yirukana abari mu gisirikare bariki ububanyi n'amahanga buriki mu ngufu abariki ari kubirukana ariko ni mu gihe ari kugabwaho ibitero byo mu kirere ku rwego rukomeye ni mu gihe ibitero biri kwibasira by'umwihariko inganda ingomero z'amashanyarazi mu gihe benda kwinjira mu bihe by'ubukonje mu gihe ibitero by'Uburusiya nabyo na drone zitoroshye kandi uva ko drone minister nawe ari kumwirukana Zelensky ntabwo ashobora kwisanga mu bihe bimugoye by'umwihariko ku rugamba n'intambara arimo ku rugamba haragowe cyane kuko ibitero by'Uburusiya muri ibi bihe byo kwihorera byarushijeho kukara yego kandi simbibona bihagarara kuko Amerika batangiye kuganira uburyo bamuha intwaro zirasakure mu Burusiya ngo urwego rwo kumufasha kutagamburuzwa yego kutangira kuganira ibyo egare kumubwira ngo natangira koresha izo afite zirasakura bazi azirasisha yo ndavuga atakams yego umuvandimwe dukorana Jean de Dieu niwe wamubwiye ati jya usoma atakams ni mine nge najyaga kubisoma bingoye ni ATACMS yego ambwira ati ibyo byita atakams yego izo ngizo yazirasayo bigakunda kubera ko afite missile launchers zitwa HIMARS nazo yahawe n'abanyamerika yego ibyo rero umunsi bizaba no kugiza ukuri ku Burusiya nibwo retaliation buzakuba nsigaye mbona Burusiya uburyo bukora bwafashe ya code ya Morabi bwo buyikuba kabiri cyangwa gatatu yego no kuvuga ngo amarabi yavugaga ko umuntu akuvanyemo ijisho nta kibazo naho muvana mirindi mwembi mugapfa rimwe ariko akaba ariyo muhengekeraho mwembi Putin ubanza yarasanze ibyo ari uguhomba iyo bamuvanyemo ijisho ya kuvanamo yomba akanagukura n'amenyo kimwe cya kabiri
murasa wamurasa bitaremereye agasubiza bikubye kenshi yego rero biranyereka ko nubundi ari byo bishobora kuza kuba kuri Ukraine muri ibi bihe by'umwihari ku Burusiya tubumenyereye ko mu bihe bya winter bukarishya ibitero none ubu babikashije mbere ya winter yego rero ni ukuvuga kandi barinjiramo mu kwa cumi bizaba ari ibintu bibi cyane kuri Zelensky nabivuga ngo azafite amakuba muri ibi bihe yego Bwana Ivereka dusoreze icyo Ukraine yafashe nk'ikinego na bimwe mu bihugu bibashyigikiye baravuga ko abo muri Mongolia basuzuguye amahame y'urukiko rwa ICC babereye umunyamuryango bakanga gufata Vladimir Putin uvuye mu ruzinduko ariko ariwe wa Jonathan ari wowe yego umuntu nka Putin tuzi mbere yo kuza wohereje abasirikare 5,000 aho ngahi wawe nakohereza indege akaza afite briefcase irimo buto ya nyuma yo gukanda ya kirimbuzi yego wamufata ikindi akamuntu guha amashanyarazi hejuru ya 80 yucana ari huyakura icya kabiri ni igihugu bafatanyije oya na fete bari barimo irabahuzihuye mu mateka nureba urasanga kuva muri bibiri yego kina kigera ku butegetsi ahantu wa mbere yabanje kujya mu bihugu bya mbere yasuye ni Mongolia yego ariko iyo urebye kuva ni 2012 ni 2008 ariko urebye uhereye none ugasubira inyuma yego mu myaka 20 ishize nibura mu myaka 5 hari perezida w'u Burusiya ujya muri Mongolia mu myaka 15 ishize yego mbere harimo nk'umunani yenyuzemo 15 byo biri byo ndabizi neza yego ni igihugu Putin ari kuzura umubano nacyo ni igihugu acanira ku ngufu bazikesha Putin sibyo cyangwa Uburusiya n'abantu bafitanye umupaka muremure wa kilometero zirenga 3,000 my friends 3,500 ahubwo yego abo bantu urashaka kuvuga ngo ufate uwo muntu abo ngabo bakubwira ngo umufate bakumaririye yego Mongolia ni inshuti y'Ubushinwa n'Uburusiya ibyo kubiri muri ICC kwanga kumufata no kubabwira ngo ibi ICC yanyu nimushaka mutuvanemo no kuvamo ntacyo bidutwara yego Mongolia ni nko kubwira ngo ntacyo duhomba ahubwo biriya iki gisuzuguriro Putin yatanze kirashimangira imwe yababwiye mu kwezi kwa 3 umwaka ushize yego ababwiye ati izo mpapuro zanyu nta kindi zakururitse kuzijyanye iminembwe minembwe ni izina twajyaga dukoresha mu bundi buryo ariko ntangiye kuhakunda kubera ko namenyanye n'abantu babo nkanamenya amateka yabo ndabihindura yego rero ntabwo ari byo ntabwo nawe urizo na uri perezida wa Mongolia ntabwo wafata Putin rwose okay. It was obvious ko niyo waba utamukunda utari kumufata kubera uburyo yari arinzwemo uburyo umutekano wari utegwa ariko nanone mu buryo bw'ubushuti n'imibanire bigu byombi ntibishoboka Zelensky kukurira rero ni amarira ni ukuba crying baby cyangwa se wa muntu uhorarizwa n'ubusa mbese Zelensky ararira ngo igihugu cya ICC nticyafashe Putin katarize Putin yagiye muri Korea ya ruguru katarize Putin yagiye muri Vietnam katarize yagiye muri Arabia Saudite katarize yagiye muri Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu katarize yaje muri Ukraine ko kuvizo mapuro zajyaho Putin aje muri Ukraine kabiri katarize yagiye mu Bushinwa muri Ukraine kandi ari naho barwana ntabyo uzise ko Putin ahubwo izo mapuro zashyizweho none bugakesha ajya muri Ukraine ahubwo twatatuvuga ngo katamwifatiye yajiwe yagiye ingabo z'Uburusiya zigenzura mugani Zelensky kuki atamwifatiye yajiwe ko Putin yamusuye kabiri muri ino ntambara nubwo bataganiriye ajyaho Uburusiya bwigaruriye biriya icya kabiri ntakwiriye kurizwa n'ibireba ICC kuko ntabwo Ukraine ari umunyamuryango wa ICC yego cyo koze ejo ndi bateye intambwe igana ariko ntara umunyamuryango ni ukurira byo kuri aho bisa nk'aho intambara iri kugenda imucanga mu minsi ya nyuma y'ubutegetsi bwe kuko njye ntabwo mbona Zelensky asigaje igihe kingana basi nicyo na kimwe cya kabiri iki cyamaze ku butegetsi so bwana Yves Nkuye mu ruge reka tugushimire udufashe gusesengura ibijyanye na diplomasi ya Ukraine by'umwihariko iri kugana muri iki gihe cy'ibihe by'ibitero bikoresha byo mu kirere bibibasiye ndetse bakaba batubwira ko no ku munsi wo ku itariki ebyiri z'ukwezi kwa cyenda byonyine igitero cyari cyagabwe kuri Ukraine abari gupfa bari kugenda biyongera bari batangiye batubwira ko 46 aribo bakomeretse ariko baratugeza kuri 53 bavuga ko aribo bapfuye so wakoze cyane rero ntabwo ari njyewe wo gushimirwa rwose hakoze mwe muba mumuje n'abantu bakuru uyu muryango warongana siyasa
Ibyo nkwiye muri wakoze cyane. Yego niko bose. Ndabashimiye Jonathan. Yego yego. Yari ive nkwiye mu rugerero twaganiraga kuri diplomasi ya Ukraine iragana hehe. Gusa byonyine ubu ngubu itangazamakuru ryabo mu Burusiya nka nk'ibiro ntara makuru byabo TASS biratubwira ko mu masaha 28 igisirikare cya Ukraine kimaze kwicira abasirikare 75 ba Ukraine mu gace kitwa Kharkov. Ariko mu gisirikare ntabwo bavuga kwica, bavuga to destroy, bashenye ntabwo bica barasenya cyangwa se ahandi bakavuga ku neutraliza mu gifaransa nibo mbona bakoresha gutyo. Ibindi kuyandi kuyikura aya makuru icyo twakubwira kindi nuko twakubwira ko ubu ngubu ministry Medvedev ni ministry oya na ex president Medvedev aravuga ko Ukraine mu gihe yahirahira kurasa kurasa intwaro ziremereye zikoresheje ikirere ibitwaro byo mu kirere mu gihe bakora ibitero byo mu kirere bashobora guhemukira umunywanyi wabo wa muri Poland. So agatanga rero umuburo kuvuga ko Ukraine niramuka ikoze amahitamo yo kurasa intwaro ziremereye kandi zikoresheje ikirere ko bigoye ko zizagera mu Burusiya zitafite ibyo zangije muri Poland, kandi ko Poland nayo niba yemeye guhinduka insina ngufiya izakira ibyo bitero byabo muri Poland byabo muri Ukraine, kandi ku Burusiya bo bakaba bavuga ko bari no kurasira impamvu zitumvikana ariko buri umwe niko avuga iyo barwana. Ngaje nguko rero ubwo naho twahinira kugira ngo twe kubafata umwanya muremure, ariko nkuko narimbi babwiye mu gace ka Portava abamaze kubarurwa bamaze gupfa bahitanwe na bya bitero byo ku itariki ebyiri z'ukwezi kwa cyenda bamaze kuba 53 mu gihe ku munsi wa mbere w'igitero bari bavuze ko bari 47 46 gutyo byari bitero biri kwibasira by'umwihariko ibigo bya gisirikare ndetse n'ahari amasoko amaguriro, ariko abaturage bari kuvuga ko amaguriro bari kujya kuyarasa bitewe n'uko abasirikare bari kujya kuyihishamo, bityo Ukraine ikavuga ko nuko nyine bigahinduka kwa wa mugani baba abandi bavuga ko igisabo kizingiye ku inzoka yizingiye ku gisabo kubitira hamwe, ariko izo ni mvugo zitaryoshye. Muri Trust Wall Paint rero baragufasha kurimbisha inzu yawe bakayisiga amarangi aberanye n'imiterere yayo, babikora bifashishije imashini kabuhariwe mu kuvanga amarangi ndetse n'abakozi babizobereyemo, baragusigira inzu yawe kuva hanze kugera imbere hose. Uretse nibyo bagufasha mu gukoresha mu gukorera inzu yawe interior design zijyanye n'igihe, batibagiwe n'ibikoni byo mu nzu imbere bigufasha kongera ubudasi inzu yawe n'agaciro. Mu gihe gito ya kandi baragufasha bakarwanya imidite mu nzu yawe. Iyi ni cyonyi cy'inzu. Bahamagara kuri telefone 0789 23 54 21 baze bagufashe rero ibyo byose babitunganye mu gihe gitoya. Nari bavuga neza Jean Nata kudukurikira n'uruhare mu iterambere ry'ibyo dukora ariko kandi natwe ikaduhumura vuba kubategurira amakuru. Mugire ibihe byiza.